mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu ngwiteka abahire. Dushimye Imana cyane ko iduhaye uyu mwanya kugira ngo twongere dutarame nk'ibisanzwe. Rero tugiye gutangira umwanya w'igitaramo, ariko mbere yuko dutangira iyi gahunda turaza gusenga maze tuze gukomeza. Dusenge. Amen. Data wa twese uri mu ijuru, urakoze ko wabanye natwe uhereye mu masaha ya mu gitondo, ukaba wemeye ko tugeze aya masaha tukiri bazima, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Hari benshi cyane bageze ahacecekerwa, ariko twe turacyari bazima, ntacyo twatanze, ahubwo imbabazi zawe n'uburinzi byawe byatubonetseho, ubihimbarizwe. Amen. Tugiye kuririmba, ndakwinginze ngo uzubane natwe, uturinde umwanzi Satani, nuko niturangiza tukiri bazima turashima ineza yawe. Amen. Ngwino ubane natwe, ibyo ushaka n'ibyo ukunda, ibyo ubona bidukwiriye aba ari byo ukomeza kuduhana n'abera bose, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuririmba indirimbo ya kabiri. Umwami ageze ku irembo, wabambwe ku musaraba, yaje gukoranya abera babane mu ijuru. Ku irembo, ku irembo, ku irembo, ubari ku irembo, nuko araje, nuko araje, kandi ageze ku irembo. Ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka, kandi tugiye guhabwa kubaho kwiteka. Ku irembo, ku irembo, ku irembo, ubari ku irembo, nuko araje, nuko araje, kandi ageze ku irembo. Ntabwo intambara izashira, ntabwo amahoro azahora, keretse ibyaha n'urupfu byatsembwe na Yesu. Ku irembo, ku irembo, ku irembo, ubari ku irembo, nuko araje, nuko araje, kandi ageze ku irembo. Maze mu isi yagizwe nshya, niho tuzaba witeka. Kudapfa kwakuye gupfa, dushize agahinda. Ku irembo, ku irembo, ku irembo, ubari ku irembo, nuko araje, nuko araje, kandi ageze ku irembo. Indirimbo ya gatatu. Nzabona Yesu mu maso, umusaza tujyana, niyo nzamwitegereza, ko ari we yampfiriye. Nzamurora mu maso, turi kumwe mu ijuru, menye uko ubwiza bwe busa, nzamusingiza iteka. Ubu ndamutegereje,
tugiye kuririmba indirimbo ya 4. Hari amakuru meza amenywa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo, kuko umukiza agenda kuza mu bwiza bwe, kandi agiye kwima ingoma ye. Azaza, ndabizi ko azagaruka, nuko azaza rwose azaza. Abagenzi bose barembye bazakira umukiza naza kwima. Ibituro by'abera byose uko bingana, byose bizakingurwa rwose, kandi inteko z'abasinzira mu kuzimu bazongera gutura ku isi. Azaza, ndabizi ko azagaruka, nuko azaza rwose azaza. Abagenzi bose barembye bazakira umukiza naza kwima. Nta kizadutanya muri iyo si nshya nziza, tuzaririmba uko twakize. Abacunguwe bazaba bavuye hose, baramya umwami wo mu ijuru. Azaza, ndabizi ko azagaruka, nuko azaza rwose azaza. Abagenzi bose barembye bazakira umukiza naza kwima. Haleluya, amena, haleluya iteka, nitwitonda tuzabatura. B'amaso nezerwa kandi ujye wiringira, maze uzambara ikamba ryiza. Azaza, ndabizi ko azagaruka, nuko azaza rwose azaza. Abagenzi bose barembye bazakira umukiza naza kwima. tugiye kuririmba indirimbo ya 8. Abarokotse ibyago byo hasi bazatoranywa, abazatumira nzajyana nabo. Umwami nagaruka ikondera rye rizavuga, amateka azaba agiye gucibwa. Azaba yararitse ugazahamagara, azaba yabararitse. Abazatumira nzajyana nabo. Uwo munsi abapfuye muri Kristo bazazurwa, bazava mu bituro nkawe rwose. Abo yitoreye bazimana nawe mu ijuru, ubwo azagenda azajyana nabo. Azaba
tuzajyana nabo, niyo tuzajya dukorera umwami tuzahwema, tuzajya dusingiza urukundo rwe, maze ubwo tuzarangiza imirimo yacu mu isi, tuzateranywa tujyane mu ijuru. Azaba yabararitse nubwo azabahamagara, azaba yabararitse, abazatumira azajyana nabo. Tugiye kuririmba indirimbo ya 11. Mukiza ngukurikire, aho unshakira hose, aho ujya ngukurikire, mwami ngukurikire, mukiza ngukurikire, wamviriye amaraso, niba utagira ukwitaho, njye nkwikurikirire, nawe inzira yazitirwa, naho yakukumuka, ko wayinyuzemo mbere, nyicamo mfite ishimwe, mukiza ngukurikire, wamviriye amaraso, niba utagira ukwitaho, njye nkwikurikirire, naho naterwa n'ibyago, nkageragezwa cyane, warageragejwe nawe, mwami ngukurikize, mukiza ngukurikire, wamviriye amaraso, niba utagira ukwitaho, njye nkwikurikirire, niba unyobora mu ishavu, niba nkena nkanenwa, wigeze kuba ruvumwa, nanjye ngukurikize, mukiza ngukurikize, wamviriye amaraso, niba utagira ukwitaho, njye nkwikurikirire. Tugiye kuririmba indirimbo ya 12. hari isoko ivamwo amaraso yo mu minsi Imanuweli, niyatunganya abanyabyaha bagashiraho inenge, bagatsembaho ibicumuro byose bikabacikaho, niyatunganya abanyabyaha bagashiraho inenge, igisambo ku musaraba kiyarabutswe cyarihanye, nanjye mbwiriza nkwizigire, noye kuja ncumura, ibyaha mbicikeho rwose no
mugomera nanjye mbiriza nkwizigire noye kujya ncumura amaraso yawe atunganye ahora n'imbaraga nyinshi niyo wacunguje itorero aritsemba w'ibyaha yaganjije imbaraga yabyo byarabirokotse rwose niyo wacunguje itorero yaritsembye w'ibyaha mbere y'igihe menye isoko iva mu bikomere byawe nogeze urwo rukundo rwawe nzahora gusingiza nzahora gusingiza iteka nzajya gusingiza iteka nogeze urwo rukundo rwawe nzahora gusingiza nkamimora ngucumuraho mpakwizera imbabazi zawe n'amaraso yawe atunganye makuramishwa nawe makuramishwa nawe Yesu mano kuramishwa nawe n'amaraso yawe atunganye makuramishwa nawe hari indirimbo zera nazinza ziririmbira mu ijuru naho nagobwa ruri mubu uzarugotora uzarugotora Yesu niwo uzankiza rwose naho nagobwa ruri mubu uzarugotora tugiye kuririmba indirimbo ya 15 urukundo rwa Yesu rwageze kuri twebwe rudukuraho rwose urubanza rwo gupfa aradukunda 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 Yesu mutabazi abatari bahabwa ubugingo bw'iteka nihute tubabwire urukundo rwa Yesu aradukunda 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 Yesu mutabazi nkuko yara
indirimbo ya 16. Boneza intoke zanjye zibonere rwose ko nazihaye Yesu ngo zimukorere, nitondesha intambwe aho njya hose, nekuyoboka undi keretse Yesu. Ntega amatwi ngo numve neza umunsi wose, nkora ibikwiye numva ntagira icyo mvuga, nitondesha intambwe aho njya hose, nekuyoboka undi keretse Yesu. Manga amaboko amaso ngo ndebe ibyo akora, nyabuze kwenderanya akorere Yesu, nitondesha intambwe aho njya hose, nekuyoboka undi keretse Yesu. Indirimbo ya 17. Nsingiza urukundo nirwo rumbwiriza kugirira abandi neza bakamenya Yesu. Data we ko ndi umwana wawe, Data we ngukurikize, njye nsingiza urukundo nirwo rumbwiriza kugirira abandi neza bakamenya Yesu. Iyi si bamwishavu n'ibyaha n'urupfu, ntibimbuza kuyobora bamwe ibwami bwawe. Data we ko ndi umwana wawe, Data we ngukurikize, njye nsingiza urukundo nirwo rumbwiriza kugirira abandi neza bakamenya Yesu. Maze ibyo nibishira tuzabe mu ijuru, tuzaje tumuhimbaza mwami w'urukundo. Data we ko ndi umwana wawe, Data we ngukurikize, njye nsingiza urukundo nirwo rumbwiriza kugirira abandi neza bakamenya Yesu. Indirimbo ya 20. Ubuka mutima wanjye shishi kari byiza
zikurebera ziragutegereje ntutekereza uvuye reba imbere yawe mukiza wacu dukunda twanesheje kubwawe ubu twaje kugushima turagusingiza indirimbo ya 21. tegera umusaraba naniwe nkenye mumye singira icyo nitaho rwose nshaka gukiza mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza ndicuza imbere yawe mwami Yesu mwiza ubu nakwifujije kera nyambabazwa n'ibyaha ese ambwira neza ati ngukize ibicumuro mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza ndicuza imbere yawe mwami Yesu mwiza ubu ndakwihereje simbuzwa n'iby'isi mbuwawe rwose mwami nguhaye ibyanjye byose mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza ndicuza imbere yawe mwami Yesu mwiza ubu ndiringira ibyo uvuga wamviriye amaraso ubundi ndicuza cyane mbambanywe n'umukiza mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza ndicuza imbere yawe mwami Yesu mwiza ubu nezezwa nuko nkize Yesu ni umwomeza nta ntege nsigaranye nitamiye icyubahiro mwami ndakwizigira mukiza wanjye mwiza ndicuza imbere yawe mwami Yesu mwiza ubu indirimbo ya 22. mwami nk'umugisha wawe uhera wose ubusa ndakwinginga ntumiteho ariko umpire none ngo nataha n'ubusa
mwakoze cyane, Imana ibahe imigisha. Igitaramo cyacu kirangiriye ahangaha, naho ubutaha.